ni ikiciro cya 69 kigizwe n'abanyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro ikorera mu mashyamba yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, harimo FDLR, FLN ndetse n'indi mitwe. Muri aba basezerewe harimo 19 bari barafunzwe bafunganywe na Nsabimana Kaliste witaga Sankara, nyuma baza guhabwa imbabazi na Perezida wa Repubulika barafungurwa, nabo baza guhabwa amasomo bafasha gusubira mu buzima busanzwe. Ubwo twaganiraga n'aba basezerewe buri wese yagarukaga ku buzima yanyuzemo ndetse n'ibyo babagamo mu mashyamba. Mu mwaka w'2014 navuye mu Rwanda njya mu Bugande. Ngeze mu Bugande rero niho namaze nanone indi myaka igera muri 4, ariko nkajya ngerageza kuvugana na Sankara. Sankara rero niwe waje kumpa gahunda yo kuva i Bugande njya muri Congo. Kuva muri Congo rero navuye 2019 mu mpera, nibwo twageraga mu Rwanda. Tugeze hano mutabagiye bamvanamo njya gufungwa. Ejo bundi rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika aduha imbabazi turataha, mu gutaha rero bahita batuzana hano. Nitwa Colonel Nizeyimana Mariko, nabaga muri FLN, ndi komando wungirije wa sekiteri ya kabiri. Uko nageze mu Rwanda, nahageze muri 2020 mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 7, nshyikirijwe u Rwanda n'igisirikare cya Congo, bari bamfashe ndi kujyana abasirikare muri Nyungwe. Kuva najya mu Rwanda rero ubwo nabanje kujya mu nkiko, ndanakatirwa nkatirwa imyaka 20. Nyuma yaho tuza kugirwa imbabazi na Perezida wa Repubulika mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka, ariko twazanywe aha ngaha i Mutobo ku itariki 26 z'uko kwezi dutangira ingando. Ni muri Rucuru mu mutwe wa FDLR nyine, nibwo twari mu mirwano ya FARDC ya Nyatura, FDLR turwana na M23. Ubwo rero njye naje gufatirwa ku rugamba, ubwo nibona hano muri iki gihugu cy'u Rwanda. Aba basezerewe kandi bagarutse ku buryo bakiriwe bageze mu Rwanda n'uko bigishijwe n'uburyo bagiye kwitwara mu buzima busanzwe bagiyemo, baboneraho no gukangurira abo basize mu mashyamba kureka ibyo barimo bagataha. Nabakangurira nuko igihe ntabwo tugezemo, ntabwo kikiriye igihe cy'intambara, ntabwo intambara kandi cyo yanagera, kuko abanyarwanda bararambiwe, barambiwe ibintu by'amahane ya buri kanya, ahubwo icyo nabakangurira nuko baza bagataha tugafatanya tukubaka amahoro arambye, ubundi abantu bagatera imbere bakiteza imbere. Ni ibigaragara ko rero imbaraga bafite n'igihe barimo baragifusha ubusa, bakwiye gusubiza agatima impembero bagataha bakaza bagafatanya n'abandi kubaka igihugu. Nicyo nababwira. Muri aya masaha twemerewe gusubizwa mu buzima busanzwe ari ukujya kubana n'abandi turasanga mu mutekano tubasanganye, mu byiza tubasanganye ko tugomba kubana neza, n'ibindi byose byatuma ducikamo kabiri ko tugomba kubyamagana turi kumwe. Nasizeho nabashishikariza gutaha bakava mu byo barimo, bakava muri Racura Burundi. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude yasabye aba basezerewe gusigasira ihame ry'ubumwe n'ubudahiranwa bw'Abanyarwanda, kurinda ibyo Abanyarwanda bamaze kugeraho no gushyira mu bikorwa ibyo bigishijwe, ndetse abahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika basabwa kudapfusha ubusa imbabazi bahawe, birinde cyari cyo cyose cyatuma imbabazi bahawe zivanwaho. Ntimuzigere mugerageza gukoma mu nkokora intambwe nziza kandi ishimishije u Rwanda rumaze gutera, haba mu kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda n'ubudahiranwa bw'Abanyarwanda, haba ndetse n'ubuzindi gahunda na porogaramu igihugu cyahisemo kugenderamo zigamije kucyubaka no guhora kijya heza kurushaho. Ndabasaba kuzagaragaza ko amahugurwa mwahawe muri iki kigo cya Mutobo yabagiriye akamaro koko, agatuma mbere na mbere muhinduka mu bitekerezo no mu migenzereze, kandi mukazahorana intego yo gusigasira umutekano umukuru w'igihugu cyacu ndetse n'inzego z'umutekano bamaze kutugezaho, mukazaharanira kutigera na rimwe muhungabanya, ahubwo mugafatanya nabo musanze kubungabunga no kuwukomeza birushijeho. By'umwihariko kubahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika, turabasaba guha agaciro gakomeye imbabazi za kibyeyi mwahawe n'umukuru w'igihugu, bityo muzabane neza nabo mugiye gusanga mu miryango nyarwanda, kandi mwirinde icyo ari cyo cyose cyatuma imbabazi mwahawe zivanwaho, kuko nabyo birashoboka.
Muri rusange muri abo banyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro basezerewe bagasubizwa mu buzima busanzwe, harimo 30 barabasirikare batashye ku bushake bwabo, hari kandi n'abasivile 43 baturutse muri iyo mitwe nabo baje ku bushake bwabo, hakaba n'abandi 19 barabasirikare batahutse nyuma baza gufungwa kubera ibyaha bari barakoze, hanyuma baza kugirirwa imbabazi na perezida wa Repubulika barafungurwa, nabo baza guhabwa amasomo muri kigo cya Mutobo azabafasha gusubira mu buzima busanzwe. Cyakora ngo hari umwe mu bahawe imbabazi na perezida wa Repubulika waje guturuka maze yisubirira mu mashyamba, uyu akaba yanenzwe mu buryo bukomeye cyane. Gaston Nirembere, BTN TV. Umurebe bikanga ubwo nyine nasabaga ubufasha, waba yumva hari icyo yamfasha akamfasha. Ni Nyirakarago Chantal utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda mu kagari ka Nyakabanda ya kabiri, ukomeje gutabaza nyuma yuko ngo ahuye n'imvune kuyivuza bikaza kumunanira, nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yahura n'iyi mvune. Abana bavunitse kwezi kwa gatandatu umwaka ushize, ndivuza ndasihashika navunitse igufwa ryo ku kibero, ndivuza ndasihashika. Akomeza agaragaza ubuzima abayemo ndetse agasaba abagira neza kuba bamufasha ngo dore ko imibereho yikomeje kugenda irushaho kugana mu kaga. Ntacyo bakoze kundi ukuntu mbayeho nyine no gufashwa n'abantu mu buzima busanzwe nyine n'imbere mu buhinge bagiye nyine, nabasabaga ko bamfasha ubushobozi akamfasha, ndetse bakangirira impuhwe nanjye nkabasha kubona umusimburangingo kandi n'icyo nifuzaga abasha guhaguruka agenda. Burya umuntu umaze umwaka arwaye yarahagurukaga yihigira yishoboye, ariko ari 8, 3, 8, 2, 4, 5, 6 ntacuruzaga ubushira ariko bwari buntunze nishyuraga n'inzu, ariko no kubona amafaranga yo kwishyura inzu n'ikibazo, burya n'ikibazo nyine, ariko umuntu arabihangana. Ariko ndashima Imana ko abantu ngira gusa nkabona umuntu azana isukari nkabona mbonye icyo birahi, ariko nyine ubwange numvaga nawe mbashije guhaguruka nyine ko nkaguma kwigira, kuko abantu ntabwo bazakomeza kumfasha ubuzima busanzwe, ntabwo abantu bazaguma kumfasha, bashobora no kurambirwa. Ni mu gihe kuri ubu Nyirakarago Chantal hakenewe miliyoni zisaga 2 kugira gashobore kuba yahabwa insimburangingo yongera asubire mu buzima busanzwe. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda. Ni muri gahunda ya Gira TV iwawe, gahunda ya Ahupa Business Network bazanye mu rwego rwo korohereza abaturage kugira televiziyo biciye muri gahunda ya tombora, aho utanga amafaranga 500 yonyine ukaba watombora televiziyo iri mu bwoko bwa flat. Hari ku nshuro ya 4 ubwo umubyeyi witwa Josephine Mukakarisa ukomoka mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe akaba umuntu wa 4 utsindiye iyi televiziyo. Mu byishimo byinshi agaruka ku buryo yakiriye iyi televiziyo yatomboye n'ikigiye kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Maze igihe kinini mbyumva hanyuma njya ku muturanyi ufite televiziyo ndimo kureba, hanyuma mbona BTN yohereje amanimero dushobora gukoresha kugira ngo dutombore, ndavugane nanjye aya mahirwe ntabwo Imana yayanyima ndayagerageza. Nakinnye rimwe yego, mwanditse nabitekereje nahise nyina, ariko uwa mbere mu gitondo hanyuma ku cyumweru numva papi arampamagaye. Yarampamagaye arambwira ngo watomboye televiziyo witwa nde uri hehe, ndamusobanurira arambwira ati rero kuwa gatatu saa sita uzagere hano fata amahirwe yawe washyikiriye. Byakiriye gute? Nishimye cyane akimara kumpamagara, cyane ko n'amakuru nari nyafite ko njye nabanje kujya ntekereza yuko ari ibituburano bivuga gutyo, hanyuma njya ngenda mbona abaturanyi n'abantu nzi bayizana ari ukuri, hanyuma bampamagaye mpita numva nyine twakore n'impamo. Mva niba ayo makuru narayabonye nagiye ku muturanyi, ubwo nanjye ndafasha abandi kumenya amakuru n'ibyiza byangezeho nabo bagereho.
bifashishije televiziyo. Nakanze akanyenyeri ijana na 182, akanyenyeri 8, akanyenyeri 1, akanyenyeri 40, 56, 97, akanyenyeri 500 dohereza. Ku ruhande rwa Ahupa Business Network, Akimana Brinera n'umukozi muri Aupa agaruka kubijyanye n'iyitombora ndetse kandi akanatangaza ko hari gahunda yo kwishyura make make ukaba watunga televiziyo wawe. Uwariwe wese yayitombora, ubishaka wese yayitombora, ni ibintu byoroshye cyane. Bigusaba kujya muri telefone yawe ukandika akanyenyeri 182, akanyenyeri 8, akanyenyeri 1, hanyuma ukahita wandikamo kode yacu 40, 46, 97, 97, akanyenyeri 500 urwego. Twebwe nitwe tukwihamagarira, iyo watsinze turaguhamagara tukabimumenyesha ko yatsinze. Uraza uza aho dukorera, then tukaba twayiguhereza TV ubusanzwe ihari, tukayiguhereza nta kindi kintu biba bisaba. Nta kintu nacyo kigoye, nta bintu biba bigoye. Wowe uraza ukatubwira cyangwa se ukadusura no kuri website yacu ya Hopapay ukareba ibisobanuro byose, and then icyo twe tugufasha nuko uratubwira iyo wahisemo, tukaba twakubwira amafaranga y'ifatabuguzi ugomba kwitwaza, hanyuma asigaye kugenda uyishyira mu mezi bitewe na televiziyo wafashe. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.